bavandimwe iki cyo dukurikijeho ni ikirebana na complication cyangwa se ingaruka za hypertension arterielle, ingaruka z'umuvuduko w'amaraso uri hejuru ukabije. Ni izihe ngaruka? Turazizi, reka turebe niba tubasha kuzumva kimwe, hanyuma gahunda ni ya yindi dukomeje yo gufashanya gusobanurirana, tugafashanya kumenya izi ngorane zituzengurutse zituzengereje, kandi hari icyo tubasha kuzikoraho. Izi ndwara ni iki twazikoraho? Izo bita non-communicable diseases, wenda ari nk'amavirusi nk'uko corona covid yateye, umuntu yabyumva wenda ko hari uburyo bugoranye, ariko se na hypertension twavuga ko yatunaniye burundu, cyangwa hari icyo twakora? Reka buri wese agerageze arebe uruhare rwe icyo yabikoraho. Twifashisha kwigishanya birebana n'iby'ubuzima. Ubuzima na education ntushobora kubitandukanya. Umugore n'umugabo ni ibyo, ntihakagire ikibatanya. Tugiye rero kureba consequence cyangwa se complication, ingaruka za hypertension arterielle ni izihe? Twumvike hypertension arterielle cyangwa se umuvuduko w'amaraso ukabije, nta rugingo na rumwe utagiraho ingaruka. Niba umuntu atarisuzumishije ku gihe ngo barebe hypertension arterielle ko ihari cyangwa ivurwe, byumvikane ko duhereye ku mutima ubwawo. Coronary artery disease ni ukuvuga ngo imitsi y'umutima y'ubwayo irangirika, irashwanyuka. Niba ishwanyutse rero turareba icyo bibyara. Valvular heart diseases ni ukuvuga ngo urareba tuno tugi, ubundi iyo umutima uteye kugira ngo amaraso abashe kujya mu bihaha, abashe kujya mu mutwe, abashe kujya mu bice byo hasi by'umubiri, utu twugi tugomba kwifunga kugira ngo amaraso adasubira inyuma. Ni utwugi tukomeye cyane, tw'ingenzi cyane, kandi harimo utwugi twinshi dutandukanye bitewe n'umutsi ugomba gufungwa n'ugomba kwifungura. Turanaziritse, dufite imigozi tuziritse kugira ngo tudacika. Rero utu dutsi iyo twacitse, ni ikibazo gikomeye cyane mu mutima. Rero ugasanga hypertension ihoraho iradushwanyuza, kugira ngo umuntu atwubake, muzase n'ababaza cyangwa se munarebe mushe, ni ibintu umuntu ashobora gushakisha interineti birakora muri iki gihe, ukabaza uti umuntu warwaye umutima iyo bashyiramo utu tugi bitwara amafaranga angahe? Rero dukwiriye kurwanya ko turinda kugera kuri urwo rwego. Rero si n'ikibazo cy'amafaranga, ikibazo ni uko karite cyangwa se n'ubundi ibyo banaha umuntu ntabwo bishobora kugira akamaro nk'ibyo umuntu Imana yamwihereye karemano. Rero ugasanga umutima uratera harimo rwaserera, nta gahunda ugenderaho, ubundi amamikorobe ashobora gutangirira kuri utwo tugi twangiritse. Nuko ugasanga rero umuntu ahorana uburwayi atabasha kwikiza cyangwa se gukiranuka nabwo. Ubundi rero ugasanga havutse ikibazo cy'ibirareba aya mavuta, ibyo twavuze amavuta ashobora kugenda, umuntu urya amavuta menshi akagenda akaba yazenguruka imitsi, agatuma ya mitsi itabasha kugira gute kuba dilate, akaba arafungiranye, aranizwe, imitsi iranizwe, ntishobora amaraso ntatambuka neza. Cyangwa se ugasanga kubera iki ya mavuta menshi turya, amavuta twara dongo mu cyigisho kirebana n'intandaro za hypertension arterielle cyangwa se impamvu, ugasanga ibyo bintu aribyo biduhamaga hypertension arterielle. Rero reba niba ino mitsi itakibasha gukweduka, umutima uzahababarira. Biba rero agahomamunwa iyo hari nk'ikinombori cyangwa se akanonko k'amavuta kagize gutya, cyangwa se n'amaraso yaba yavuze akaza agahagama muri wa mutsi wazibijwe n'aya mavuta menshi turya. Amavuta binure byinshi n'ibibi ntabwo ari byiza. Rero byamaze kuziba, urareba uno mutsi niba wazibye burundu, aha murabona ko hose hatukura, haragira amaraso, haragira oxygene, aha habaye umukara. Rero bya bindi tuzita heart attack, umutima ukaba habarira rwose. Ni ibintu bibabaza cyane, kandi bishobora no kuba byahitana umuntu tutitonze. Ubwo utu twatugi twari turimo tuvuga, akugi kazima iyo kifunguye, kifunga gutyo, karifungura urabona ko ari
impande eshatu nziza kaba kifunze kakifunga burundu dore rero kugikamaze kuzahara akugikaba babaye kahazahariye dore yo kifunze uko kifunga ubu ngo kifunze rero ibi biteza ikibazo umutima ibi rero bituruka ku mitsi umuntu warwaye umuvuduko w'amaraso igihe kirekire ntabwo ari ibintu bitangira akanya gato bigenda bikora gahoro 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 izi rero ni indwara zikunze kuza ziherekeje hypertension arterielle umuvuduko w'amaraso uri hejuru umutsi ugasanga rero umutima umuntu yawe urwaye izi ni complication ku mutima cyangwa se ugasanga umutima warahabyimbagataniye iyi miscre yahoze ari nzima ikabyimba kubera ya ntambara umuntu ahoraho umuntu akarwara umutima muri rusange ni complication zo ku mutima birumvikana hypertension ni ingome umuvuduko w'amaraso uri hejuru tugiye kureba ko ushobora kwangiza ingingo zose ushobora kuza kwivuza kwa muganga urwaye impyiko cyangwa se urwaye umutima basuzuma bagasanga byaturutse kuri hypertension niyo mpamvu ndi kuvuga ngo bavandimwe kimwe n'abagenzi bangi dufatanyije rwose muze dukomeze dushyire hamwe twiyongere niba ufite ubumenyi ubutange utange ufashe abandi batabizi twaherewe ubuntu mureke dutangire ubundi rero izi ndwara dushobora kuzirwanya twifashishije uburyo bworoshye bwo kugira ngo ariko ifondasiyo ya mbere ni ukumenya fondasiyo ya mbere ni ukumenya rero twatuveso twadutsi dutoya twa capillaire niho ikibazo niho intambara ikomeye ibera cyane cyane reka amaraso niba aturutse mu mutima nk'uko twabivuze agomba kuza mu ngingo aho amaraso agomba gukoreshwa agomba gusubira mu migarura iyi ni imijyana ituruka mu mutima imigarura isubiza mu mutima ubwo rero ino uruhererekane rw'amaraso iyo rwajemo rwaserera hano ikibazo kiba cyavutse ubwonko rero kubw'umwihariko murareba ko ubwonko muri rusange rufite imitsi myinshi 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 cyane isobekeranye ku bwonko murareba ubwonko batwereka munsi n'imyakura myinshi iturukamo n'ibice bitandukanye by'ubwonko rero igihe amaraso atabasha kugerayo cyangwa se akahagera muri desordre muri rwaserera ikibazo kirateye birumvikana hypertension izagira ingaruka zikomeye ku bwonko dore igice cy'imbere ngiki cy'ubwonko ikiburyo hari n'ikibumoso hari n'icyo hasi cyegereye aho amatwi ari kaba n'ikinyuma rero ibi bice byose by'ubwonko bifite akazi bigenewe hari igice gishinzwe gutekereza neza akareba ibice bishinzwe gutuma wumva akaba igice gituma ugomba kureba akaba igice gituma ugomba guhagarara ntubwo wakukubita hasi rero niba igice cyangijwe imitsi igaburira icyo gice ikangirika ingaruka bizabyara nyine igice cya niba wagombaga kureba neza igice cyaha kikangirika kureba bizaba ikibazo niba wagombaga guhagarara ugatambuka neza kugenda bizananirana rero ibi ni ukubyumva gahoro gahoro dusobanura mu buryo bworoshye butagoye cyane kubwumva dore nk'urugero baduhaye hano uyu muntu yagize ikibazo cya hypertension igihe kirekire hanyuma imitsi irangirika imaze kwangirika hano haranifunga noneho amaze kwifunga amaraso ntakigenda urareba bari kutwereka ukuntu niba byizibiye hano dore kinonko iyo bita blood clot akanonko k'amaraso akantu k'akarenge kavuze kamaze kuhafunga ntabwo amaraso akihagera iki gice cyose cyamaze kuba umukara rero ni igice cy'ubwonko cyapfuye niba se cyatumaga akaboko niba ari igice cyakontoraga uruhande rwawe rw'iburyo akaboko kawe se kazongera gukora niyo mpamvu rero uzabona umuntu yagagaye uruhande rumwe kubera stroke niba se ari igice cyatuma abasha kuvuga biraba birangiye izo nizo complication turi kuvuga nizo ngaruka za hypertension itarasuzumwe kare ngo ivurwe kare yirindwe kare dore ngiyo bita stroke bari kutwereka zirimo ibice bibiri hari stroke bita hemorragique hakaba na stroke ischemique bisobanuye iki hari stroke hypertension irazamutse cyane irenze ya mibare twabonye ikaba gutyo igashwanyuza umutsi yamaze gushwanyura wa mutsi umuntu akavira imbere mu bwonko bitewe rero n'umutsi washwanyutse n'ubunini bwawo n'ingaruka biteza ibihwanye n'ikibazo donc n'umutsi washwanyutse n'ingano y'amaraso yaviriyemo imbere niba ari ka kanonko twavugaga ku mutima
akanonka akantu k'akarenvi kaje kagafunga umutsi, amaraso, amavitamine, amaproteine, umwuka, oxygen. Oxygen yagomba kuza gutunga kino gice cy'ubwonko kirahazahaje. Iyo stroke rero bajya batubwira tubisobanukirwe mu buryo bworoshye, ntabwo bikomeye, birumvikana. Dore rero iyo bari kutwereka umuntu waviri imbere, akaviri imbere amaraso akuzura mu bwonko, urareba ko ubwonko bwabuze aho buhungira, bwabuze aho buhungira. Ibi rero bitera umutwe ukomeye cyane, ugasanga umuntu amaraso ari kuva akaviramo imbere, bigatera icyo bita intracranial pressure which is very high, ni ukuvuga ngo pressure mu bwonko iri hejuru cyane. Ubwo rero ugasanga ikibazo cyavutse, serire kubera iki? Ntizikibasha kubona oxygen, nazo zibasha kwangirika. Cytotoxic, ubundi bavuga cyto biri kuvuga serire, toxic murabizi ko ari uburozi nyine, serire zirahangirikira zikaba zapfa. Umurwayi aba agomba kuvurwa byihutirwa, amaraso bakayakuramo, hanyuma bakanareba agatsi kavaga bakagafunga ntikongere kuva. Rero bimwe mu byo bakorera umurwayi mu by'ukuri ni ukuvanamo cya kirenvi cy'amaraso, aba bakoze icyo bita craniotomy, bagira gutya bagakuraho iri gufwa, hanyuma bagakuramo ya maraso, bagafunga imitsi wavaga, barangiza bagasubiza iri gufwa bagafunga, ubundi bagakomeza rero bavura umurwayi nk'uko bisanzwe. Nk'uko bisanzwe muri nyiroshiriri bikorwa n'abaganga b'abaspecialiste muri shiriri, muri shiriri iyo bita neuroshiriri, bavura ubwonko n'imyakura. Aha rero baratwereka umutima wamaze kugira ibibazo, wazahajwe na hypertension itaravuwe, bigatangira umutima utera wirukanka cyane, ubundi rero ugatera rythme cyangwa se désorganisation, umutima ugatera nta gahunda ugenderaho. Rero ibi rero nabyo nibyo bishobora gutera stroke, I mean na stroke ishobora gutangira, birumvikana. Ariko amaraso yoherezwa umutima ukora mu buryo bwa normal, ntabwo mu by'ukuri azaba akigenda, kuko uno mutima uri gutera mu buryo buri desorganize, ntufunguka ntunafunga, urabona ukuntu ibyo bita atrial fibrillation. Umutima utera normal, uba ugomba gutera uruhuka, utera ukaruhuka, utera ukaruhuka. Ariko ndebera hano ibyabaye, ni rwaserera. Rero nibyo bari kutwereka ahangaha. Rero izi ni zimwe mu ngaruka za hypertension arterielle itarasuzumwe ku gihe ngo ivurwe. Ntabwo ari umutima rero ukora igihe kirekire ukananirwa, murareba no mafoto abiri yo bagize x-ray, umurwayi waciye mu cyuma. Umutima ubusanzwe ugomba kuba ufite taye cyangwa se ingano iri normal, ihwanye n'uko igice donc uko umuntu angana. Rero umutima wakoze cyane ukagera aho ukananirwa ukanabyimba, uzuzura agatuza, urabona rwose umutima urabyimbye urenda kuzura mu gatuza hose, nibyo bita heart failure. Iyo heart failure rero izana n'ibindi bya zindi ngorane mu bihaha, amaso akarenga kasanga kareka mu bihaha, ibi ni ibintu biteje ikibazo gikomeye. Angine ni kimwe n'ibyo twari tumaze kubona mu kanya. Angine cyangwa se angina mu Cyongereza ni igihe umutsi wamaze kuziba, hanyuma umuntu abura oxygen, aka gace kakangirika, dore ngako ka karembye k'amaraso ka clot. Aho bari kutwereka ibyo bita angine, byatangiye ari ukubura oxygen gusa, bishobora kuba ari igihe gito cyangwa se bikaba igihe kirekire. Niba rero nta gikozwe ngo ako karembye gakurwemo, batabare ino miscle cyangwa uno mukaya w'umutima, bizatera icyo bita infarctus, infarctus du myocarde, cyangwa se kubora. Ni nko kubora, ni nkako nakavuze. Uyu mutsi donc igice cyose kirangirika, kandi bikaba bibaye burundu, kuko selile z'umutima ntago zijya zigaruka iyo zimaze kwangirika. Selile z'umutima n'iz'ubwonko ni amaselile akomeye cyane, afite akamaro gakomeye cyane, dukwiriye kurinda. Dore ngo utu tunonko na za ntandaro twabonye, icyigisho kireba intandaro za hypertension arterielle ituruka, tubyumve tubisobanukirwe, tugire icyo tubikoraho. Nuko bigenda bikurikirana, bitangira gahoro gahoro, ari ukubura oxygene bikabyara infarctus myocarde, bikazakurikiraho n'umutima unaniwe gukora, hanyuma ugasanga umutima unaniwe gukora burundu. Iyo umaniwe gukora rero utangira kubaho, ukeneye imiti, ukeneye za oxygene, noneho ugasanga izi ngingo zose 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 zirahangirikiye, zose nta na rumwe rutagira
uko umubiri w'umuntu ni umuntu n'umwe umuntu aruzuye igice rero kimwe kibabaye n'ikindi kirahazaharira ijisho ntabwo twaryibagirwa twibuke ko mu jisho haba mudutsi niba ubundi ijisho urabona ko harimo aka kadirishya aho imaje icyo ubonye kinjira amaha kikajya inyuma kwiforoma gusobanukirwa twa dutsi rero tw'inyuma mu jisho tw'inyuma mu jisho ijisho ngira uko bari twereka ijisho ijisho rigira udutsi murareba mu jisho mw'imbere harimo udutsi dutoya utudutsi dutoya turi aha ngaha utudutsi rwose nitwo twutu bari kutwereka aha ngaha rero igihe tuno dutsi twangiritse two mu jisho mw'imbere ikibazo biteza dore ngutwo niba aka gatsi gashwanyutse kubera iki kubera hypertension y'igihe kirekire itaravuwe dore uko bimera dore ngiyo ya mitsi byangiritse aha ngaha urarebana imitsi yaturitse yari kuvira ari kuva mu imbere muri retina aho bita kuri retina ntabwo ishusho ishobora kugaragara icyo ubonye ntigishobora ntumenye icyo ubonye ubona igihu rero ubukare bw'ino ndwara yo kutareba buterwa nanone n'igihe hypertension imaranye n'ubukana yaje ifite bisobanuke neza ubundi rugasanga huzuyemo amazi kubera iki kubera icyo bita inflammation cyangwa se amazi yabuze aho yahungiye rero kubera hypertension arteriyere n'umutima wananiwe gukora urebe ko ni umwijima uhababarira uru ni umwijima uba mu nda yacu turabizi ko hari uru rugingo ari urugingo rukomere cyane rufite akamaro niba ufite umwijima muzima uteretse mu nda neza hejuru y'igifu ukora neza igihe rero ya maraso atabasha kuzamuka ngo ajye mu mutima kubera ko umutima uri kugenda unanirwa umutima umwijima uzabyimba kubera iki amaraso ari kugaruka inyuma akareka mu mwijima hanyuma rero ugasanga umwijima watangiye kubyimbaga iyo rero wabyimbaganye dore icyo bitubyarira iki amazi abura aho ahungira amazi yaturutse mu mitsi yaturutse hehe mu mwijima urabona ino mitsi presiyo iraremereye cyane amaraso ntazamuka ngo ajye mu bihaha noneho amazi agashaka aho ahungira amwe rero agasohoka mu mitsi kuko imitsi ntabwo ubundi ari nk'ishashi imitsi ifite utwenge dutoya dutuma amazi ashobora gusohokamo cyangwa akinjira niyo mpamvu umunyu ufite imbaraga cyane ushobora gukurura amazi ukayinjiza mu mitsi n'amaproteyine ashobora gukurura amazi akayinjiza mu mitsi yumvikane rero niba amazi yaretse cyane muri ino mitsi ijyana amaraso mu mutima mu mwijima ukarinda ubyimba ikizakurikiraho ni uko umuntu agira urushwima hari impamvu nyinshi zitera urushwima ariko hypertension itaravuwe nayo ishobora kuba impamvu y'urushwima ubwo urushwima acide ubwo rero umurwayi akajya kwa muganga kugabanya amazi bakareba n'impamvu bizamini bigakorwa birumvikana urareba bya bintu twavugaga by'imitsi irega kubera iki yuzuyemo amaraso umutima nturi gukora neza ntabwo ari ya yindi yo ku mwijima gusa ibyimba ikarekamo amaraso urabona ko n'umutsi wo ku ijosi wabyimbye izi zose ni ingaruka za hypertension arteriyere itaravuwe ku gihe urareba ko umutima niba umaze kuzura nk'igituza kubera ko urabyimba urareba umwijima sorry umutima iyo utabyimbye ngo ugire miscre igata imbaraga zayo zo gukora hari igihe umutima ugenda ukabyimbagana ukaba munini ukajya wuzura amaraso gusa utabasha no kugira icyo wasunika urabona ko hano batubwiye ko ari weekend umutima warananiwe nta mbaraga niyo mpamvu rero batanga imiti yo kugira ngo yongere imbaraga rimwe rero ugasanga byanateje kuzura kw'amazi mu bihaha kubera iki amaraso ari kureka mu bihaha ntari kubasha kwinjira mu mutima ngo abashe kujya aho agomba kugera ubu ni uburyo bworoshye numva twakwifashisha kugira ngo tusobanurirane dufashanye kubyumva uyu we rwose byamaze kurenga amaraso amazi yuzuye mu bihaha uyu nguyu agomba kujyanwa mu nzu y'indembe kugira ngo amazi bayakamuremo bamuhe imiti irwanya ibyo bita idima amazi yaretse mu bihaha complication turi kureba ingaruka za hypertension itaravuwe dore ngibi uko ubundi bigenda muri rusange niba amaraso aza
mu bihaha akinjiramo agomba kugira gute gusohora umwuka mubi wa CO2 carbon hanyuma oxygene iturutse mu bihaha ikinjira hano ihita yohereza amaraso yamaze gufata oxygene ibi byose bihita bihagarara iyo wamaze kugira amaraso yaretse mu bihaha amazi yaretse mu bihaha kubera iki amazi amaraso agomba gutambuka gutyo nta kigenda mu buryo buri normal agatangira kureka asohoka amaha inyuma akareka mu bihaha nuko biza nuko bitangira ndarebera rero batweretse neza noneho igihe amazi yaretse ku mubiri wose twabonye ko mu bihaha amazi ashobora kurekamo ngaya amazi aruzuye ariko noneho inda twabibonye ko umwijima urushwima kureka ukareba amaguru akabyimbagana byumvikane ko no mu mpyiko bigenda bikahagira ingaruka impyiko zirahazaharira nazo umubiri ni ikintu ninite yuzuye ni nk'uko imodoka uyifite ugakuramo ipine rimwe ntishobora kugenda ni iki se wakura ku modoka ikagenda niyo wakuraho urugi ugakuraho urugi none se uyitwaye umuyaga ntiwagukuramo cyangwa ukaba wagira impanuka umubiri rero ni ikintu cyuzuye buri rugingo rw'umubiri w'umuntu tugomba kurufata neza urareba ko impyiko niba ari impyiko yari nzima ikora neza yohereza amaraso byose imisemburo itangwa neza igihe impyiko yahazahariye urareba nka bya mavuta dukomeje kuvuga akaza akazi bino mutsi impyiko zahazaharira irekera urugingo rurekera gukora tubyumve neza tubisobanukirwe dufate umubiri wacu neza impyiko ni impyiko nziza batweretse ikora akazi neza ifite amaraso n'imitsi itambuka neza ni ukuvuga ngo igihe ino sisiteme yangiritse ingaruka nazo ntizibura gukurikiraho tubyibuke aha tugomba kuzabireba twitonze twiga indwara y'impyiko muri make etape par etape agashapitire kamwe ku kandi bisobanuke rero yuko igihe aka kayunguruzo ariko kayunguruzo ko mu mpyiko kangiritse bigaragare yuko iporoteyine amaraso amasukari byose bizajya bitambuka kandi bitagombye gutambuka iyi impyiko rero urabona twa tuyunguruzo bari kutwereka hano utuyunguruzo dutandukanye ni twinshi cyane tumwe ntitugaragara n'amaso nitwo rero dutuma imyanda isohoka ikinjira muri uno muheha usohora inkari ibi rero bikomeza kugenda gahoro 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 igihe hipertansi iba ingome bitewe n'igihe uyimaranye rero aha ngaha uyu yamugejeje kure cyane ku buryo abyimbagana umubiri wose no mu maso akabyimba ibirenge bikabyimba ugasanga ikibazo cyavutse urareba aha rwose wakanda ukabona haje ikinogo kidasubirayo murakoze rero nshimiye rwose atansiyo yanyu n'ubwitange bwo kubikurikirana cyane cyane ubushake bwo kugira ngo mubihe abarwayi umuntu ufite hipertension arterielle utayumva udasobanukiwe n'ibyo ari byo musunikire abimenye abyige abyumve kandi niba hari n'ushaka kugira icyo yongeraho welcome tubikorere hamwe ntabwo ari proje y'ibanga ni ibintu tugomba gukorera hamwe tugatanga tugatangira ubuntu nuko twahera ubuntu ndabashimiye murakoze.